iyi si dutuye uyifitiye icyizere cyinshi cyane, wayikuriyemo, uyibyariramo abana, uyirundanyamo ubutunzi. iyi si iduha ibyo twifuza ariko ikaduha n'ibyo tutifuza kubona. Iduha ibyo twateganyije ikaduha n'ibyo twatekerezaga ko bitatugeraho. abo udakunda ibaha amahirwe wifuje kuva kera. uwakoreshwaga aba umukoresha, uwakoreshaga aba umukozi, uwabuze urubyaro abyara impanga, uwajugunywe akura bamujugunye mu kaga, uwanzwe agatabwa n'uwo yakundaga kubera mikoro make cyangwa se izindi mpamvu z'akarengane, apfukamirwa akingingwa n'uwamutaye. Ninde wavuze ko wowe ufite umubiri n'imibereho itandukanye n'iy'abandi? Sinshaka umukazana nkayo w'umutima. Ninde wavuze ko ikica cyangwa se kigahindura imibereho y'abandi wowe kitakugeraho? Ubuzima ni urugendo rw'intambwe ku yindi rwerekeza ku gupfa. Guhora ni ubugwari, inabi ntiyiganwa. Isi dutuye ni filime ikubiyemo isomo ry'ubuzima bwa buri munsi. Yikurikire kuri Impanga TV. Serita, uyu munsi ko nta kuraje ufite bimeze bike? Abagabo bamaze kunanira. Abagabo n'abana babi njye numva bamaze kuzinukwa. Amudani. Umugabo mubi ni wowe ariko, kuko abagabo bose si babi. Ngeze simfite umugabo wanjye se ko ari mwiza. Umugabo wanjye ahora ari mushya mu maso yanjye, ni umugabo uhora ari mushya, mpora nishimiye. Umugabo wanjye ntabwo nyamara ko ari mubi. Rero umugabo wawe ngo niwe mwana mubi, ntabwo ari abagabo bose. Abumwe agatukisha bose. Abagabo ni abagome, ntabwo ushobora kubyumva. Njyewe ndarushye. Bimenye rero nyine ko ari umwe nyine, ubwo n'uwo umwe ngo n'uwo wawe nyine wananiranye. Abandi bagabo n'abana beza. Ubwo ikintu kimwe buriya Rita, waruze ko buriya mugabo wanjye ureba tumaranye imyaka 10 yose turi kumwe. Ahura ari mwiza, ntambwira nabi, nta makosa nari namubona ngo yatuma mwita mubi. Urumva? Ubwo rero nyine wawe ni uwo nguwo, ariko twebwe ngo zacu zimeze neza. Okay. Mbese nyine urimo uragenda ku mubyimba. Yego. Ubu uracyari muri honeymoon. Uzabibona. Abagabo. Umugabo urigana umwana wundi kandi uvuga uziga mada, inkoni ikubise mu byeba uyirenza urugo. Rero uvuga ibyo ushaka. Aha. Ako Serita, barumvise ukuri. Iminsi yose ishize uhora umbwira agahinda kawe buri munsi. Umbwira ibi umugabo wawe ukorera. Igihe cyose wabimbwiye, hari na rimwe nigeze mutererana. Utewe n'iki kuvuga buryo? Umuntu ushaka gukina ku mubyimba? Njyewe ni gukina ku mubyimba? Ubu se ko rero ryari ntakubaye hafi. Babarira umbwire. Umva mada, warahiriwe. Uvuga ibyo ushaka. Ntabwo mbikwifurije ko nawe uzabibona. Abagabo ni abagome, ntabwo ushobora kubyumva. Rero ujye ukomeza uvuga ibintu byose ushaka. Reka tubyihorere. Tukiganira nubwo nshaka kukiganiraho none. Aha. Yana yarenyishe. Pore, uhuye n'imvura? Nta kibazo. Yagiye ariko ntacyo. Neze shu. Neze bite? Sa? Imvura iragukubise. Mva. Ariko cyane rumva. Oya, uranyagiwe pe. Ese simgeze no muri parking nta. Uramone kino kijire, sponge. Akazi kagenze neza.
kagenze neza ariko urabizi nyine mu gihe cy'itangira ry'amashuri nta abakiriya nta mafaranga baba bafite gutegereza bakaza urusorongo uraruzi gahoro gahoro niko bizinesi bimera kandi ku isi niko bigenda baza banga bikizagira bigende neza ariko nyine ndagufite urafite nicyo cyiza wow afite kiri shu abiye njya muri dushe urakunje utwota usa ahantu hose ese ko ari wowe umpa imbaraga genda Bonjour, Annie. bonjour Yeah, Rita ça va ça va. none se Rita ko wakerewe kuza mu kazi bya bibazo byo mu rugo byakomeje Annie, ntabwo bizoroha. Namaze gufata umwanzuro. Ngiye gukora divorce. what ngo divorce Divorce nyine. Divorce si ikintu cyumvikana. Iryo jambo naryuze. Namaze gufata umwanzuro. nyamara Rita nkubwire njye ndumva wabuhubutse pe wabuhubutse se buriya nta kuntu wakegera umugabo wawe mukaganira ukamubwira ibitagenda erega ushobora gusanga nawe hari aho umubangamiye mukaganira ukamubwira ibitagenda nawe akakubwira ikibimutera bityo mugashaka umuti w'ibibazo naho ubundi se divorce ntabwo ari umuti w'ibibazo pe ndakurahiye Annie, ngana iki nuriya mushinzi w'umugabo. Ureba hari impeta nambaye? Byarangiye. Ariko Annie, kwibariza ikibazo cy'amatsiko. Reba umugabo utinyuka akaguca inyuma. Nta kintu kimwe yigeze akuburana habe namba. Ni umushenzi se gusa, ahubwo ni umuginga sana. Uriya ntabwo ari umugabo. Kandi iki kiganiro kirekire. Tuzanye no kumbaza ibyo bintu. sheri karame kana kamabukwe kubera kwandika byagutwaye iminsi ibyo kirimo kwandika bitarangira ibintu byitwa gusahurwa urabizi ni ugusaza iyo ntanditse ushobora no gutumiza ibintu bicuruzwa bimwe nkabyibagirwa buri umwe ugasanga nibagiwe item ifite agaciro kanini rero mba ngomba buri kantu kose kugashyira ku murongo nkamenya ibyo natumije n'ibyo ntatumije business igakomeza Tiko muzehe wacu nakundi ukujya uduhahira cyo ntazakora se kubwanya n'iki icyo gukundira cyonyine yesho guhaha chérie je t'aime de tout mon cœur oh merci beaucoup kijya mbere n'ikiherero chérie karame musabe ikintu kimwe nushaka kunsabe byinshi sezeranya kutazabimukira ngusezeranije ko reba ntazaguhemukira kuki wimbajije cyo ni ikibazo gifite n'amanegisi chérie
uzi ko uri umugabo nkunda cyane, nkunda birenze ku buryo iyo ndebye. Reka mbanze ngushimire. Ku buryo rero iyo ndebye ubuzima buri hanze ukuntu bumeze buntera ubwoba. Ubwoba bw'iki? Ntuzi Rita wundi dukorana, wa wundi w'inzobe usa naho mumeze kimwe. uzi uko Rita umugabo waramubabaza cyane kugeza ku rwego atangiye gutekereza kuba yadivorsa. Hanyuma urugo rwa Rita n'urugo rwa Annie na Derek bihura bite? Nyine kubera ko byose ari ngo hari igihe mfite ubwoba ko natwe byazatubaho, kandi uri umugabo nkunda ku buryo numva nagira ubwoba ndamutse nkubuze. Ntawe bitatera ubwoba, ariko mu myaka 10 yose tumaranye ushobora kuba wonye nk'utuntu tw'utuyendise twerekana ko naguca inyuma, right? Waratubonye? Niba utaratubonye rero icya mbere ni ukwizera, kandi ntabwo ngo ari copy paste. Hari urugo rwa hajya ngo ninde yitwa Rita, hari urugo rwa Rita, hari n'urugo rwa Derek. Incomparable. Nzakora uko nshoboye nkomeze ngukunde, ngukundwa tore na ya misatsi ejo uzajya muri salo, ngukundwa akaze, nkore igishoboka cyose, ariko ishyitse umutima nkunda mugore mwiza. I will never disappoint you. Oui, yeah. Karame. Merci beaucoup. Okay. Hari ikindi kibazo? Nta kibazo gihari, ariko hari ijambo rikomeye ryo kukubwira. Aha. Je t'aime. Ah oui, moi aussi, je t'aime. Ariko bro, siko menya ndambiranye bivugwa se? Ase washatse di? Reka nkubwire, ufite amafaranga, uri bogari, kubwo ufite n'ubwiki, ufite umuryango turahari, iki kikuza kurongora? Rurega ntago byoroshye man. Urabaza uwagezeyo ngo nizanduru. Izo nduru rero iyo nzumvishije mba numva bigikwe rwose ntabyo ngishaka. Reka nkubaze, tegereje kugura indege, bazakubazamo umuvure, bazakubazamo ubwato, urabura iki ngurongora? Izo nduru uvuga wazikoreye ijanisha? Ntuzi ko kandi induru zivuga cyane kurusha impundu? Erega bro, oya uretse uzi ingo zirara zivugamo impundu uko zingana? Oya, fa muri iyo myumvire. Erega bro, amahirwe y'imbeba siyo yipusi. Pusi nende ndabana. Byose ni njye nyakuba. Cyokoza cyo gitekerezo ni nyamibwa. Cheers. Ya ende bya semwezi. Ese ko abona ngutunguye. Ese uragira ngo ngukabirize? Nyanka bari none. Nyamara wana ngutunguye. Siko abona ndongoye wa. Cheers. Bro, sinakubwiye ko nza gutungura? Aha. Hanyuma se bwo uranshinja iki? Magambo yasheze vuga. Cyakora kora urakagabo. Dore nguyu
nguyu rusaro wacu. Yashimye rwose. Karibu Rusa. Bakaza neza mu muryango turakwishimiye. Urabona ukuntu aseka amasaro agaseseka. Oya, inseko y'umusereko. Rusa, urakaza neza mu muryango. Uyu rero niwe nifuza ko azambera umutima w'urugo. Well, reka ndebe ko kari agakomande kagize hano hantu utinze barakukerereza ukuntu. Ariko amasaha yagiye, mfite akazi kenshi, nanze kugusuzugura, abana reka nze ndebe umukazana ko nari munyotewe. Bon, icyangombwa nuko namenyanye. Gusa ariko ntago ntinda ni minota mikeya ndebe uko bimeze hanyuma nze sibyo? Nta kibazo. Ya gihungu cyari cyaratunaniye. Urakoze kumushobora. Ariko ndabona twafashemo cyane. Okay. Allô? Allô chérie? Yes. sheri uri hehe Ndi ku kazi. mu kazi Allô? Okay. Ntacyo ndaza kumuvugisha. Hani? Bitese. Habaye iki? Habaye iki? Uvuye? Simvuye mu kazi se. Wapfuye yarihuse. Uvuye mu kazi koko sibyo? Mvuye mu kazi. Abakobwa bakora gase ntibaguhembye. Aho wari uri se sinakubonaga. Shakara ni akazi ko ukavuyeho. Ntabwo ubeshye. Ngo? None se abo bakobwa uvuga byo bije bite? Ninjye umenya abo mwari kumwe kurusha wowe ubwawe. Aho mwari kumwe ntabuze. Kujya ntabwo ibyo uvuga mbyumva. Usigaye ukora mu kabari? Uri umuseriveri? Uri manager wako? Urinde. Uvuye mu kazi. Ubu nijye uje guhinjarika sheri. Se nibyo urimo kuvuga? Basi reka ngusobanurire. Ntacyo nsobanurira. Kuko nta nicyo ntabonye. Ase waretse no kuvuga cyane abana batumva urusaku ubwo n'uburere tw'abatuba. Ngo iki? Bikangura abana please. Emara watuza nkakubwira ibyawe. Ke gukangura abana. Hamwe ahubwo bakumenye. Bamenye ngo papa wabo ni muntu ki. Abana impuhwe bafitiye se. Saka kanyohinduwe niki? Arangiza ukansezeranya amasezerano ari aho ngaho, amasezerano y'ibigarasha gusa y'amahuri. Harewe ngo ntuzampemukira. Numara wareka nkagusobanurira. Ntunkore please. Nanjye ngo z'abagabo zirankunda ngo sinzahemukirwa. Yewe we. Nyamara ntabwo ani ndagaragaye koko. Ntabwo wibeshye n'ukuri. Ntabwo nibeshye sibyo. Ubwo nimba ntibeshye narota gasori. Bifata uko ushaka. Ugiye n'ikigera nzagusobanurira. Ndaninaniriwe. Sawa. Mana yanjye. Why this? Kuki ari igihe bibaho? Kuki bimbayeho? Nta n'akantu na gato kagaragaza kuba namuhemukira nk'uko abivuga.
Ani, hi. nuko bimeze nyine uranakubwiye kuri telefone. Ariko Ani, narakubwiye abagabo n'abana babi. N'abana babi cyane. Ariko Ani urajya ngo ari waba atari yabakuzanira no mu nzu. Umutima wanjye ndumva uremerewe. Sinzi uko nakubwira. Sigaye numva nagishaka no kumureba. Mu buryo udashobora kumva. Calm down Ani. Basi tuza. Ariko reka nkugire inama. Bino bintu bivemo. Bivemo utarasara. Shaka divorce nawe bireke. Ngise sinabiretse gutyo. Byari bimireye nabi byari bindembeje. Ngewe divorce. Okay. Niba utayishaka yihorere. Ngaho uzagume mu rugo. Yewe senye. Nubwo umugabo wanjye namubonye akora biriya ariko shanda mukunda penda cyamukunda. Okay, mukomeze mukundane. Kandi numva nkeneye kubakana nawe. Niba udashaka kunyumva sawa. Ngaho gumana n'ibyo ngibyo byo. Ngamubwiza ukuri pe. Abari barambwira ibintu by'ubusobanuro bwinshi kandi sinshaka no kumuha umwanya nkasobanurira. Ani ntago bajya buri ibyo bisobanura. Niba udashaka kubivamo ngo byihorere, ubwo rero mvira mu biro afite akazi kenshi ko gukora. Sibyo? Gushaka undi muntu wakugira inama. Ngise niwe yingiriye. Nakugira inama zo kubireka. urefura bopote urefura reba bayamungu urabateze aho bivuga bara No. baza bari uva Ntibishoboka. Shushu? Ni wowe cyangwa? ora redetsenze cyangwa ndadawurodeze Rwose. Mbese episode ya mbere irarangiye. Hajeho indi episode y'ubusinzi. aho abugore barigeze kwakura abaye amahoro kandi baburi uzuzatu bariya uracyahoze uragura abashashi cyangwa rosiya ya ku buhari n'ibicangwa bari korera baho kamwe rero urebera washwa rururi Mbese nige wabaye umuhemu. Nige wabaye umunyamakosa. Bro, wicarire. Wicarire urananiwe. Ruka gato, sibyo bana? Arananiwe se yahinze. Avuye gusenya se. Ariko uzafatwe wa mugore we. Ibi nibyo ushaka. Ubu Derek agezaho kwiyahuza inzoga, kuko juste wanze kumwumva gusa. Hanyuma se ko wigize ishyano, ubu najya hariya hanze, agahura n'umukobwa akamwitaho, uzaba ukigaruriwe nande? Ndeba mu maso ugiye sinyavuga n'umuntu utandeba mbese. Niko. Ubu raho tu wanze kumva umugabo wawe. Icyambere umukobwa umushinja ni fiancé wanjye. Kuba yaramukuye akantu mu mutwe nta nka yaciye amabere. Uraho tu nifuhe uraho tu. Ngaho reba umuntu w'umugabo. Reba Derek, umuntu dufata nk'ikitegerezo ari kwiyicisha inzoga. Uraho ntushaka kumva uwo mwashakanye, uraho. Kandi ibigare mugenda mushaho. Ibigare mugenda mushaho. Uraho uraritse umutwe, ejo bazamugutwara. Twumvikane rero. Guhera uyu munsi. Biba ubwa mbere n'ubwa nyuma. Ubutaha ujya kumwivanira mu kabari.
oya ariko iki urambwira iki uzi aho namukuye imbaraga byansabye none se ko byatewe n'ibyo nari nabonye. kuki mutabaza ariko kuki mutabaza none se ko nari namubonye nyine akora ku mukobwa kandi ariko bon ikiriho nakubwiye ubutaha ujye ujya kumwizanira sawa. ntabwo nari nabimenye umva ntabwo nari namenye ko ari fiance ntabwo nari namenye ko ari fiance wawe. My dear, so sorry. Nagize ukwizera guke ngendera ku mateka y'abandi. Shumba barira sheri. Nibagije ko buri wese agira igeno rye. Kanguka unyumve please. Kanguka sheri. Shu. Hani. Papa w'abana banjye. Mugabo mwiza. Musabye imbabazi narakubabaje rukundo. Barukanguke tuganire sinzongera. Sibyo papa w'abana banjye. Shushu. Papa w'imfura yanjye. Hani. Kanguka. I love you, you know? Barukanguke. Iyizire mujyane no kuryama, sibyo? Uryame neza. Dore hano urimo uranavunika. Sibyo? Twigendere, tujye kuryama. Ndagukunda hani, ndagukunda. Kwino twigendere, sibyo? Mbabarira. Ibi ntibizongera.